Ikaze mu gikoni kuri Tugendane TV show. Uyu munsi ngiye kubereka ukuntu ushobora guteka amagi, ariko ugateka amagi avanzemo n'imboga ndetse n'inyanya. Niba rero uri umuntu ukunda imboga nkanjye, iyi video ntigucike. Ibi ni byo bikoresho ukeneye, harimo amapavuro, inyanya, karoti, igitunguru n'amashu cyangwa se cabbage. Tugiye kubanza gutogosa amagi. Mu gihe rero dutegereje ko amagi ashya, tugiye kuba dukata cyangwa se dutunganya izi mboga zindi nyine turi bwifashishe duteka aya magi. Pavuro rero ni ngombwa kuzikata kuriya, ariko ushatse wazikata no mu bundi buryo bwawe bukoroheye, gusa jyewe nkunda kuzikata muri buriya buryo, nibwo mba mbona bisa neza cyane cyane. Gutunganya pavuro, tugiye gutunganya inyanya by'umwihariko ugiye guteka muri aya magi. Ni uko nguko uzikata, ntabwo zikata kwa kundi gusanzwe tumenyereye. Ndaza kubereka nimara kuzikata ukuntu ziri bube zimeze. Ikurikiyeho ni ugukata igitunguru, karoti yo umuntu ayikata cyangwa se ayitunganya kwa kundi gusanzwe. Karoti zanjye rero imboga zacu rero tumaze gutunganya ni uko nguko zimeze. Murabona inyanya, bya bindi nababwiraga, inyanya ukuntu zikata ni uko nguko, ntabwo ari kwa kundi dusanzwe tumenyereye uko dukata inyanya. Hanyuma n'amapavuro nayo ni uko. Igikurikiyeho tugiye gutunganya amagi kuko nayo yamaze gushya. Amagi rero yahiye, ndetse nayashyize muri aka gasirori kugira ngo ahore vuba. Hanyuma ngiye kuyatonora, nicyo kigiye gukurikiraho. Hanyuma ndakomeza mbereke n'ibindi uko bigenda bikurikirana. Ikintu rero kijya cyoroshya amagi kugira ngo atonoreke neza, iyo umaze kuyashyiraho ku ziko unagamo akunyu. Umunyu burya iyo ugeze ku gihe cyo kuyatonora nk'uku nguku biba bikoroheye. Hari ukuntu utonora amagi ukajya uyatonora adatonoreka neza. Amagi rero umaze kuyatonora ni kuriya ameze, ngira ngo murabona ko akivamo n'akotse. Hanyuma ikigiye gukurikiraho ngiye kubereka uburyo ugenda uyagabanyamo ibice bibiri kugira ngo ubone uko uyatekana na ziriya mboga. Ukoresheje icyuma ugenda ugabanyamo ibice bibiri. Kuyasaturamo ni kuriya ameze. Murabona yuko bishobora no gutuma ukoresheje amagi makeya bishobora gutuma atubuka akaba menshi. Ipanu yawe rero cyangwa se isafuriya ushaka gutekamo, iyo yumutse ushyiramo amavuta. Gusa ntabwo nkunda amavuta menshi, niyo mpamvu mba nshyizeho dukeya utwo kugira ngo nyine biriya ntetse bitaza gushiririra hasi. Amaze gushya turongeramo ibitunguru, ibitunguru hamwe na tungurusumu. kugira ngo zihe umwanya wo gusa naho zishya. Karoti zawe ubona ko zisa naho zimaze gushyamo buhoro, utawongeramo za mboga zindi z'amapavuro, ukazivangavanga neza na bya bitunguru na karoti na tungurusumu. Ugomba kuba utekeye ku muriro utari mwinshi cyane, kubera yuko ubaye ari mwinshi cyane washiririza.
urawugabanya rwose akaba atari umuriro mwinshi, ugakomeza ukagaragura kugira ngo bivange neza kandi bishye vuba. Hanyuma iki gihe ushyiramo umunyu, uko iyo ushyizemo umunyu muri izi mboga bigufasha ko zishya vuba, ukavangavanga kugira ngo umunyu ukwire hose. Murabizi ko pavuro cyangwa se imboga zose muri rusange atari na byiza ko zishya cyane ngo zihwane. Mwibuke yuko dufite n'amashu, hanyuma iki gihe wongeramo ya mashu ukavangavanga. Ushobora gukoresha idodo, imboga z'idodo cyangwa pinari uramutse udafite amashu, cyangwa se ukanabyihorera ugakoresha ziriya nyine z'amapavuro, nazo zirahagije, zipfa kuba ari imboga. Icyangombwa ni uko waba ufite amagi ndetse na zimwe muri izi mboga. Murabizi ko amashu nayo atari ngombwa yuko ashya cyane ngo ahwane, ukora urazivanga, warangiza ukazihoreraho akanya gatoya kugira ngo zikubitwe n'umuriro zisa naho zishya ariko zo gushya cyane. Nyuma ya ya minota imboga zacu zirasa n'izahiye. Ntabwo imboga ziba zigomba mu by'ukuri gushya cyane ngo zifatane. Rero icyo tugiye gukora ni ukongeramo inyanya. Inyanya ni uku nguku ugenda uzishyiramo, ugomba kuba utetse ku muriro mukeya kugira ngo bitagushirirana. Inyanya rero zimaze kujyamo, turazirekaho nazo iminota nk'itanu kugira ngo zise n'izishya. Nyuma ya ya minota tugiye guhindura inyanya, uzihindura kugira ngo ahari hasi hajye hejuru, ahari hejuru hajye hasi, kugira ngo impande zose zibe zihiye, utaza kwarura wumva uruhande rumwe rusa naho ari rwo rwahiye urundi rutarashya. Reba ko zose ugiye uzihindura impande zombi. Ugiye gushyiraho ya magi twakase, ugenda uyashyiraho kuri buri runyanya, cyangwa se no mu mboga zindi uramutse inyanya zigushiranye. Abantu bakunda ka black pepper icyo gihe ukongeramo, ariko ubaye utanagakunda nta kibazo, amagi yawe wayarya kuriya. Murabona ko iri funguro riba rimeze neza. Ifunguro ryacu rero ryahiye, ngiye kwaruraho mbereke ukuntu bimeze. Ifunguro ryacu rero ryahiye, ryabonetse, murabona ko risa neza. Iri ni ifunguro ushobora gukoresha nka breakfast cyangwa se ifunguro rya mu gitondo, cyangwa se ukaba wanarifatana nimugoroba, nijoro mu gihe udashaka gufata ibintu biremereye ugiye kuryama. Ngaho rero namwe muzarigerageze, mutubwire muri comments ko byagenze. Mwabibonye ko bidakomeye, ari ibintu byoroshye. Nakoze cyane rero kubana natwe uyu munsi. Naho ubutaha, Imana ibarinde.